Hera mbona yanduye yahatiye mfe kugerageza, ariko ndebe ko nagenda nsa neza. Se uriya mutipe we tugiye guhura, buriya ntari bunkerezera kuko ntaribi? Se ndamuririmbira akahe karirimbo mwo kabyarana? Harya ka kandi nakandira aririmba ngo: "Kuva nkigukunda ntiwigeze undusha, mu gihe tumaranye wanyeretse ubupfura, imbaza buri munsi nzarusiga amavuta, nzabagarira urukundo nawe ujya uruvomera, nzarwoza buri munsi nawe ujya urusiga amavuta." Ah, ntubona nkubisetse wajya gukubita buri munsi. Aho umuntu ubona njye nzabwira nyir'ibyondo ko uteza akavuyo. Asa nkaho ko ntaziranye nawe, kuki uri kumenya? Sina n'ubu uracyanyirukankaho. Ngaho ndebera, ndeba nk'ikintu nkubise, kandi ubu ningufata ngufashe akiri ikintu cyawe, ugenda ujye koza. Ubundi nawe wiyogereza imodoka, wajya utanga amafaranga. Nayihanaguraga, ariko ngiye kugenda. Mbese ugiye hera ko ntuzi wigize agashinga ngo ntabwo ngushaka, ngo kuza ngo dusangire rikeri, ngo ntabwo ushaka, akira genda. Sangira nawe usa n'undi mu rwego rwawe. Urwego rwowe uri kuruhe? Urugo rw'icyuma? Neza. Rukuye nkaba ndi kurw'igiti. Ntawe ndi ku rwego rwawe. Ere. Ubu rero ugeze i Kigali ejo bundi uribyimbije. Nta mazi. Ngo ntabwo uri ku rwego rwanjye. Nta mazi. Iriya modoka rugendamo izashya. Ibyo se birakureba? Ubu Aho akira. yavuye se ntihazava indi? Reka, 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 ariko cyangwa urarwara ayo mahane yawe. Ubu we no nguca intege, we no nguca intege. Ubu rero tumaranye imyaka ingahe aha ngaha muri iki Wandekuye. gipangu? Ariko ubundi Tumaranye imyaka ingahe muri iki gipangu? Njye njya gupimisha ku kiro ngusize aha ngaha, kandi nawe ukajyana ibyo biro. Ntukamenyere. Ukajyana ibyo biro ku ruhande. Ndekura. Basi ngwino mu Ntukamenyere. Ngwino dusangire basi ariko twa mu gitondo, ngwino nkwereke. Nsanzwe nsangira nawe. Ngwino nkwereke ya mafoto Njyewe yawe. nsanzwe nsangira Basi ngwino nawe. nkwereke ya mafoto yawe. Ayo mafoto se ndayazi? Nzi igihe wayafotoreye. Aya ngwino nyakwereke. Yani nari kukubwira ejo nimugoroba, ngwino nkwereke. Ntukamenyere. Uribuka Ariko keza nawe. uri guseka. Eh, baba uzi ukuntu useka neza. Ntukamenyere. Useka neza shawe, ngaho. Ibyo se ni ibiki uri kumbwira? Ngwino nkwereke, ariko ngwino nkwereke. Wanasanga nkubajije amakuru y'ibyo mama wawe yaguhaye yo wikenyereraho n'icyo, ugasanga ni ngwino. Kandi ntabwo unzi. Ntabwo Nzagenda nzi. ngusobanukirwa, nta kibazo. Rekura. Sha ngwino. Ako se wandekuye? Ndekura yewe! Ako se wandekuye? Ndekura! Ako se ndekuye mwana we! Ndekura yewe, ndekura! Ureba warungisha ayiwe urutirigongo se ubwo ngubu rukuyemo, nkuyemo soke, nsohokera aha ngaho ndebe. Ndekura nyine, ndekura! Ako se wandekuye? Murekure se? Oya, ngaho basi, ngaho reka. Ndekura! Basi reka nkwereke amafoto gusa, ntacyo. Ibintu byo kurwana reka tubiveho, sibyo? Ngaho basi reka mwumvishe akanyenga, sibyo? Akanyenga se nta modoka mfite. Okay, reka nguheke mu mugongo. Mvana icyo kigongo cyawe imbere. Ese njye urabona ufite umugongo nk'uw'ingamiya? Ese urabona njye ndi ku rwego rwawe? Wenda reka tureke ibyo kuba ku rwego rumwe, wenda tube mu gipangu kimwe, ko tubana mu gipangu twese. Ntabwo wishyurira amafaranga y'inzu, ntabwo umenya icyo nariye, ntumenya uko nakarabye. Guhera uyu munsi ndajya mbimenya rwose. We ngwino nkwereke aya mafoto yawe. Wowe se ufite iki? Ufite iki? Okay, none se ahubwo wowe ufite iki ngo mpere? Wembe ugiye kumbyinira se amasimbi n'amakombe ma? Cyakoze noneho mbonye abasore birarira koko. Wowe mbana nawe hano, ndeba ubuzima bwawe bwa buri munsi. Ay, none se sindi enjeniyeri? Enjeniyeri. Uri enjeniyeri koko, ukora muri banki, uhagarariye iyihe BK? Oya sha. Ugiye kumpa imisumari muri iyi nzu yawe? Oya, nta misumari, ahubwo ndaguha inyundo. Okay. Oya, nguha inyundo. Ese ubu nyine uri kuvuga ngo ndaciriritse koko, urabona nciriritse? Ndaciriritse se? Eh? Ubu ngubu uri kwiratana utu dutebe n'aka kameza k'urubaho. Kuruba none se nimba ubona mu aluminium, nimba ugize gute ko umugabo imfura isoko ukwiri, uragira ngo mugenze gute? Ariko shawe cyiza. Ariko se wanditse? Oya, ntese. Uje kumbwira ko ndi mwiza, simbizi ko ndi mwiza. Nzi gukoresha basi mpobera, ariko nyuma ko se wajya Ntabwo umuhaka ibyo bintu. umuntu tubana. Ibyo nibyo uje kumbwira? Ngewe ngundi nemerana n'abantu bakora muri banki. Niba uri umwenjeniyeri, uri umwenjeniyeri ku rwego rwawe. Se wemera banki? Wowe uri note za 5. Ariko ngewe ngira abantu Wemera baziba. Wemera banki se? Mba wemera banki, gujya utaba muri banki wowe wese wemera banki? Ngende enjeniyeri. Kuba uri enjeniyeri. Kandi kuba ngende enjeniyeri naragufafanura ngewe. Nagufafanura ta. Fafanura. Utu turine tugasanga n'iki, uri gukanura undenze ingohe n'iki rwose, ugasanga ndakumenaguye birenze cyane. Ahubwo mbwira, ahubwo Niba mbwira. udashaka Ubuzima ni kuzagaruka iki? Niba udashaka kuzagaruka muri iyi nzu yawe, udashaka kuzongera kuyibona, ngaho gira ikintu nkoraho. Ntafite, ntabwo uri kuntera ubwoba se? Ndabikora rwose, ndaguha n'amafaranga, ndaguha icyo ushaka cyose. Hariya mfite na écouteurs nziza za Bluetooth, ndahita nzigura. Ngo écouteurs? Ariko abasore baciriritse. Naguze n'inyundo nshyashya na metero igize Inyundo na ni nivo. ukuri. Nivo Urabona ndi nshyashya. umuyede se? Oya, Ugiye kubaka ndi kuguhereza? None se uragira ngo nguhe iki se? Basi reka, basi reka mubwire nguhe iki, ushaka iki n'iki ushaka, basi umwe gatoya naho. Reka kunyereka iyo misumari, ureke kunyereka n'izo nyundo, unyereke amafaranga ari he ko ntayabona. Mfite 5 rwose bivunje inote za senke, za senke, 500, 500. Ubu ni nyinshi, ni inote nyinshi, inote 10 si nyinshi se? Inote 10 ni nyinshi. Ntacyo ndaguha na fanta ya soda. Ntuza iya soda. Umva, reka nkubwire. Oya, nta kibazo, ntumbwire inkuru inca umugongo, ahubwo ngwino nkwereka aho turyama, utaza gutinda ugasanga ni iki ugana ni Uri fake, mana yanjye. Oya, ngwino neza, kandi ntabwo bize bya jambo ngo Uzaperereze. aho kugira ngo ngende nica nirwo n'ijambo nanigwa nawe. Uduhumbi 5 ngo umwenjeniyeri. Ushaka angahe se? Ngwino, ariko wajya koze. Shambabarira, ntunankoreho, ntabwo ufite uburenganzira bwo kunkoraho. Ku 5000 byawe rero utangiye kunkabakaba. Nguha angahe se rwose? 5 miliyoni urazifite cyangwa ntazifite? Ye? 5 miliyoni, cyangwa niba ufite ikibanza ku Irebero umbwire tugire ikintu tuvugana. Niba bitari ibyo, ubwo turahana indi gahunda, uzampamagare ufite ikindi kintu gifatika we. Ngo miliyoni zingahe? Najya kugura ikibanza ku Irebero, haguruka mfate tugenda, hatangare kugenda mu mamodokari meza, we kugenda kwizunguza. Turamaze, ntuzongere kumenyera he. Nabanje Imana kuko ni tugenda sisi. Ntiwenda gase kundungura, genda muhunze ibyo bintu byanyu bitagira n'amafaranga, nta soni, n'undi munsi we. Yesu Kirisito, Umwami Kirisito gakwira. Yewe, dupfa kwikoreza ngo ndi enjeniyeri, ngo nsune n'iki, kandi nirirwa nisuma imizigo Nyabugogo na Gasyata. Aho, nkabona bagenda mu modoka nziza, bagenda mu nkweto zisongoyeho, burya n'ibiri ehe, mujye mwicuruza nzababwe aho ngo muri abadandaza amagara mwikorera ku giti cyanyu, aho nzajya ndya duke ndyamye kare n'inyagasambu rirarema.